Ahubwo utumye nkutema kubera ukuntu uri kwigira. Nyine Mera mbaga. neza. Mbaga nyine, mbaga. Have mercy upon us. We, mbaga. Beza bite, papa? Kudakuramo. Ako wowe uba ushaka kumaragura nkuharagura akabenzi. Ubundi ko nashatse umugore, njye nashatse umukwaferi. Kura amashagira vuba. Have mercy upon us. Ibyawe njye mba mbona ntazi ibintu uri kunkorera. Njye rero urashaka abantu bazajya babona inzembe zizajya zigiye kuzanyica njye hejuru yawe, umaragura, umaragura, umaragura. Ubundi wambonyemo akabenzi, cyangwa uzambwiye njye nanagusubiza iwawe. Ntabwo uzi ubu ngubu Tega nkogoshe cyangwa umbwiye. Gira njye. Nizere ko wabonye umukiriya wazo. Niba utabonye umukiriya, ngewe umbwire ko waba unkuriyemo imitungo yanjye, nta kintu. Imitungo si ibi ni ibiki? None se ubu, ese ubu wa mugore we, ubundi nindakwigishije ko guharagura abantu gutya? Ahubwo utumye nkutema kubera ukuntu uri kwigira. Nyine Mera mbaga. neza. Mbaga nyine, mbaga. Have mercy upon us. We, mbaga, we, mbaga. Ubundi wambonyemo itungo. Njye mba mbona uzanyica pe. Mera neza shanga ukize umwanda nkwica se njye, cyangwa uzi ko njye kubikuramo hari inyungu njye mbifite? None ubu Nuko mbabona uri kunsebya kandi bagabo babimereye neza, isuku ari isuku. Narategereje undi kuzibwiriza, none do ugiye kungana n'umusatsi wo mu mutwe bigiye. Yego mana. Ahubwo ubundi ko ari ibyanjye n'ibyawe wanditse ni mu byo twasezeranye, ibi ngibi ni ibyawe mu mutungo twavanze iyi ngiyi. We, nsakoreza sha. So, Mbese uri kwireba iki? Nuko ntanireba nyine, wowe mbagagura gusa, mbagagura. Buri ejo nzumva uri kumbwira ngo zana ngo nintuze ngo nzogoshe, nahita nkukata umunwa. Ah, ubundi neza, ubu neza aje agasanga wanagura vuba se. Njye no kuntegeka, njye ndibwiriza. Gereza nyine papeje niko wanaguzemo. Byuko wintegeka ariko. Nzuba. Ntegeka kumukorera akantu kikajya hano kuntegeka nyizane se bundi. Ziba aho ngaho, fata wanaguye cyangwa ubyihorere. Reka. Kirantemye kiba kimbwira ngo iki none? Kubona aho ngaho nyine bishiriwe. Ntuntegeke. Ape, uhanagura cyangwa ubyihorere. Nta kuntu nakwibwiriza ibintu nurangiza ujya uzane n'ibintu byo kuntwaza igitugu. Reka ndabikora nk'uko nari nabiteguye. Nyine n'ibi byo kunkata wabiteguye, sindi kukumva si uko uri kwivugisha. Subiza amasezerano bene wanyu. Eh, reka. Kandi umunsi uzandeba gutyo nkaguhereza bene wanyu, kirantemye. Kuzaza n'ahandi. Ubu ahantu hose we ushaka kukumbagagura. Ubundi iyo suku yawe uri kumbwira ni ibiki? Yewe, narumiwe ngo nanjye narashatse. Baga ibenzi yawe, uhita unyogosha n'uyu musatsi. Umva, kuba ndi umugore wawe ntabwo ndi umukozi wawe, ndakwiyamye. Ntabwo se aha ngaha ari muri salo? Urangije. Ogosha vuba ariko. Ujya no kuntegeka. Ukuntu nanze gushaka ntuze, uravuga ngo reka nshake wowe, ariko do ibyo uri kunyitura. Iyo umushaka se njye nkubera mu bitekerezo. Mu nimero za nyoko ahita mubwira mama inka yanjye. Ariko ubundi reka nkubaze, wenda ko birangiye, wungutse iki? Wungutse iki? Nta na kimwe. None se niba nta na kimwe, kuki wakoraga ibintu nanyu? Nuko wararaga umanda sha, n'impuhwe zanjye ziwe rero. Ubwo wishimaga ukajya n'impunge ngufitiye, ntazo, nta mpungenge ngufitiye. Ikintu nawe ntugushimire. Inde kabiri kangahe unyuma? Ubu ntaziriho. Wenda rero ntazogoshe neza ugiye vuba. Inde inde cyore. Ariko ubundi reka manze nkubaze ikibazo: kuki utarateka? Noneho usigaye ufata ibintu byo guteka tuba twahashye ukabijyana iwanyu, kawize ukanakumira. Noneho usigaye ufata ibintu, njyewe nta nubwo nabura gukeka ko ubitwara iwanyu, kuko sinumvishe ukuntu bigera zino saha utarateka. Nubu se mu kanya ko saa 6 zigiye kugera neza, naramuka avuye ku ishuri ararya iki? Ararya ikira kiravuba uteke. Wabihashye nose? Ndateka ibidahari aho kuba wigize ibiki. Ariko madari, reka tuganire. Njye ntabwo njya ngana n'ingirwa mugabo. Ngende ingirwa mugabo? Utariyo hano urahaha, uravoma byose, ntabwo ari njye uhaha, sinjye uvoma, buri kimwe cyose sinjye ukikorera. Kuba ndahari imbere se bivuze ngo uri umugabo we? Ese ntabwo nkurongora? Eh, Kurongora byo ntabwo bigaragaza ko ndi umugabo. None reka nzaruvemo nigendere wirongo. Reka. Ngiye wakirongora. None se reka nkubaze, uyu uvuga ngo ndingirwa mugabo, ariko ntabwo ari njye, njye ndingirwa mugabo? Ni wowe. Sindagukubita, ariko njyewe umunsi umwe nzakubohoka mudihe pe. Singiye gukubeshya, ntabwo wahama kunyita ingirwa mugabo ngo tuzumvikane, nzaguca. Nubishobora uzabikore. Iki cyazaza. God have mercy ishoka upon us. turyana wamabyiwe, urarebye ugasanga njyewe nari umugabo. Ubu iyo abona ari umugabo tuba twarabyaye neza. Kuba waranteye inda se, urukweto rwiza wamuguriye, imyenda myiza se wamuguriraga, ntabwo ari njye wihiringaga buri kimwe cyose nkakimukorera? Nyine ugomba kubikora. Cyabonye ageze hano ukagira ngo niwe wamureze. Wowe icyo wakoze ni ugutera inda ngo uri umugabo. Ariko yampamagara papa, ntabwo ampamagara papa se? Nuko atazi kurinda. Gusa ujya kuzansuzugura ukabwira umwana ko ngiye Urabona ku isi ari imbwa. Imwe Ubu imbwa mbi n'akabuno n'akanwa n'akazuru n'akana. Ntabwo ndi imbwa. Noneho buriya reka mubwire, nzibeshye mbone wicaye neza iminota irenze 2 muri kuganira, nzakwereka, nzahita nkusekura, kuko nzaba nzi ko uri kumubwira ibyo ngibyo. Kuba ntahaha muri uru rugo, kunyumva neza, ntabwo byavuga ko nata ubugabo bwanjye. Ndi umugabo. None se ubu ngubu n'ubundi ni hahandi umugabo ahora ari umugabo. Wowe ko ndi intare ya hano muri uru rugo, kuko impamvu nkubwira ngo ndi intare, uzarebe ko hari undi ngaho neza azakurongora. Nawe nicyo uzi, nicyo uburata. Hari undi mushinga se? Ni ukwanga atari byo, nta n'ikintu naba maze hano. Nyongera rero, kuba ko ari n'ubundi ari wo mushinga nzi, tugenda umwe nka nyine ngutere nini ase, ubundi watse tukabyara undi mwana. Tubyara undi mwana n'undi kumurera byarakunaniye. Byarananiye. Ubu ngubu uriya mwana ageze hariya atari njyewe umurera. Ubu ntabwo ari njye umurera. Ubu ngubu yifashe ahubwo. Ubundi ko nkubaze, ko mbona yambara inifomu n'imyenda ajya ku ishuri, ubundi amafaranga ubigura uba wayakuye he? Nawe byibaza impamvu ari njye ubigura atari wowe ubigura. Yego nyine, ugomba kuzajya ubigura, kuko njye ntabwo naza. Iki nacyo ntabwo kizapfa. Yambi mama! Yambi mwana, amakuru? Yambi, ni meza. Meza ahita papa. Umwana wawe ko mutashye kare? Baranyirukanye ngo nta kaye mfite. Nta kaye ufite? Nta kaye mfite, baranyirukanye ngo mujye kuza kunshakira n'imyenda y'ishuri yindi mishya basizeho ku ishuri tuzajya twigana. Ibyo byose isoni ugomba kubikugurira. Ntako nagize mwana, ntako nagize. Kuba wambaye n'iyi ngiyi ni ukubera njyewe. Gurira umwana amakayi, ugurire umwana inifomo, ugurire umwana inkweto zifunze, ugure buri kimwe cyose. Nanjye ibyo nakoze birahagije we. Warangiza ngo Papa, utajyane ngurira umwana. ikaye. Soni. Ngurira ikaye, papa. Ndashaka ikaye. Ikaye, papa, uri gutera indi sese zibaho ngaho. Ndashaka ikaye. Ndashaka ikaye, urangurira ikaye. Mama, gura papa ngurira ikaye, njye ndashaka ikaye. Si ariko byumva se nawe agiye ava ahubwo. Hawa. Njye ndashaka ikaye.